twa yahise tujya muri stade ndagahinja nyina mfite nacyo kuyoroza mfite mu ntoki n'umwenda twahise tujya muri stade yego abantu banyiciye ababyeyi barahari barahari n'abantu ngo twari duturanye ariko n'ubu ngubu turahura bakamenya ko ndi kwa kanaka bakansuhuza ntago mvuga ngo bariya ngo kubera ko bisha ababyeyi banjye ngo ntago nabavugisha ndabasuhuza ntago twige kubabarira ikintu kimwe cyambabaje nuko umubiri wa papa wacu ntago twawubonye ntago twawubonye twarawubuze ahubwo twabonye umubyeyi umwe mama wacu niwe twabonye ashinguye Nyanza ya Kicukiro papa ntago twamubonye Yes, reka nangire mbasuza ndetse mbakomeze mbihanganishe mbifurize gukomeza kugwa neza ubwo murimo dukurikiranye muri benshi bona no kugira ngo nihanganishe abantu bose bibuka babo ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 mbabwira ngo nyamuneka mukomeze mwihangane amateka cyangwa se ibyabaye nibizongera ukundi nyine nitwa Muhire Jason ninge mukomeje kujya mu bantu mu biganiro bitandukanye mbona no kugira ngo mikaze umuturirwa wacu adusangize kubamye bica kugira ngo atangire twibwira aduhe ubuhamya bw'uko yarukotse cyangwa se ibyamubayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 tuguhaye ikaze murakoze cyane nitwa Umurungi Diane nkaba nararukotse Jenoside yakorewe Abatutsi yego nkaba narukokeye muri Kicukiro muri eto Kicukiro niho narekokeye umubyeyi wanjye bamwishe muri Jenoside bamwica ari kumbyara muri eto Kicukiro nshaka kugira ngo udusangize inkuru yawe cyangwa se uko byakugendekeye kuri itari cyangwa se muri kuno kwezi kwa kane muri 1994 byatangiye gute cyangwa se intambara agiye kuba wanganaga gutera ufite imyaka ingahe duhereza ubuhamya bwawe urumva intambara ntabwo nakubwiye ngo mama wanjye bamwisha mbyara yego ntabwo rero muzi ntabwo nzi mama wanjye na papa wanjye ntabwo muzi niwe nabo tuvukana abandi bapfuye ntabwo mbazi dusigaye turi batatu twari turi ngo abana cumi niko bambwiye niko bakubwiye twari abana icumi none ubu dusigaye turi batatu ninjye bucura urugendo rwanjye rero urumva muri Jenoside naje kubona umuntu naje gukura nisanga ari umuntu ndera umubikira ubu yabaye umubikira niwe wanoraga yarandera muri Jenoside abantu bari kumwe na n'umubyeyi wawe witabye Imana nawe twifurize iruko ridashira bakubwira ko kugira ngo bagere hariya muri eto Kicukiro byagenze bite urumva uwo muntu wandeze nawe yari ari muri eto Kicukiro nawe yarokotse Jenoside niwe wampunganye ndagahinja nyuma ubwo Jenoside nyine ubwo RPF Inkotanyi yaje kuyihagarika numvaga mbwira yuko ya twahungiye ya ni amakuru ariko abampa urumva ngiye ntabyo nzi yahise tujya muri stade ndagahinja nyina mfite nacyo kuyoroza mfite mu ntoki n'umwenda twahise tujya muri stade yego
ngo tujya no nibyumba naho bita ibyumba twageze cyo amfite mu ntoki nyuma rero Jenoside maze kurangira nibwo haje kuboneka umuvandimwe wanje umwe niwe nabanje kubona abandi twababonye nyuma uyu munsi nyeka ko nawe uri umwe mu bantu nyine ngo barokotse Jenoside ariko uyu munsi turimo kwibuka ku nshuro ya 30 icyo nshaka kugira ngo nkubaze nyuma yuko RPF inkotanyi ihagaritse Jenoside ndetse ikaza no guhagarara burundu uyu munsi tukaba tugifite abantu barenga miliyoni bazize cyangwa se bishwe muri kiriya gihe wowe niyihe nkuruma mu cyangwa se niki ushobora kubabwira nk'abantu bapfobya cyangwa se bavuga yuko Jenoside itigeze ibaho abantu nabwira na shishikariza abantu bose bapfobya Jenoside kwitabaye Jenoside yarabaye Jenoside yarabaye nge nubwo ntabyi ntayibonye kuko nari umwana ariko yarabaye rero abantu bose bagira ibintu by'ingenga bitekerezo bajye babyirinda tubane n'abantu bose amahoro ubyakira gute kuba uyu munsi utarigeze ubona mu maso ha mama wawe cyane ibintu bingora kuko sinzi mama sinzi papa usibye abo bakuru banje nyine babiri naho ubundi nta bandi nzi abandi barabishi nta bandi nibuka na mama wanjye nago muzi usibye ko bamunyereka ku gafoto bakamunyereka ngo uyu niwe mama wawe ariko nago muzi abo bandi navuga ngo bavandimwe bawe mwaje guhura bose uko ari batatu habanje kuza umwe niwe wamenye amakuru araza kunshaka uwo muntu twabaga Kimisagara niho twari turi intambara ikirangira rero aza kunora yo mfite imyaka 17 rwari muhe mwaka umwaka ntago mwibuka ubwo usa kujya mu ishuri uriga kwiga byaje kunanira nagize ikibazo cyihungabana ntago nabashije kwiga aho mwiganaga se cyangwa se aho wari urimo gufatira amasomo hari ibintu wenda by'inyenga bitekerezo bajyaga bavuga ngo ngura n'umuhutu simenye ibyo ari byo bakavuga ngo ngura n'umututsi nakundana n'umuntu bakambwa ngo ngura n'umuhutu ngo kandi wari umututsi simenye ibyo ari byo nari nyiri umwana ubwo ntabwo wagerega se kugira ngo usobanuze abandi bantu bakuruta ngo babaze ngo ese ibi bintu by'amoko bambwira cyangwa se ibi by'amoko banshinja naje kubimenya nyuma amaze gukura menya yuko ari ibintu by'ivangura byo kuvangura amoko ndabimenya uyu munsi warakuze narakuze ubu ngubu nyeka ko ufite n'umwana mfite umwana ariko mporana uburwayi bw'umutwe udakira buterwa n'iki ni umutwe ara hano mfite inkovu hano nyuma ntago ikira irakiri kongera ikagaruka nibikomere watewe na Jenoside muri iki gihe bakubyara bivuga ngo no kwivuza sinzi ikintu bahankubise ntago mbizi niko nagiye kwisanga banderaga niko bambwiye ko bantoraguye amezi uku nguku abavandimwe babo nabikomere bigeze bagira abavandimwe wanjye nabo bafite ibikomere kobo ntibajya bakunda kubivuga abantu babicecekeye harya ubwo nibo bakuru kuri wowe nibakuru ni njye bucura ubwo murutangwa mu myaka ingahe njye mfite imyaka 30 ubwo bo bari muri gutyo 34 36 ego mukuru ni mukuru 40 uyu munsi turi kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe abatutsi icyo nshaka kugira ngo nibaze hari urubyiruko rukivuga cyangwa se hari abana uyu munsi bavuka ndetse batazi uko intambara yatoriwe cyangwa se uko intambara yateguwe aho bahora bishidikanya bavuga yuko ari ibikorwa cyangwa ari igikorwa cyawe ndetse kitari cyiza nshaka kugira ngo ubagere nabo ubutumwa cyangwa se ugire icyo ubabwira na kubwiye ngo abantu njye nihereho mbahe nk'urugero abantu banyiciye ababyeyi
barahari barahari n'abantu ngo twari duturanye ariko n'ubu ngubu turahura bakamenya ko ndo kwa kanaka bakansuhuza ntago mvuga ngo bariya ngo kubera ko bisha ababyeyi banje ngo ntago nabavugisha ndabasuhuza ntago twige kubabarira ubu ngiye narababariye ubu muraturanye nta kibazo batuye hari mukagarama kicukiro n'abavandimwe babo nuko nabo barababariye barababariye mukuru wanjye niwe wabanje kubababarira njye numvaga ntabababarira ariko uko ngenda nkura ngenda dushaho byiga ntihajya habaho se nk'uburyo mushaka ko wenda mutakumvikana wenda ku kintu kimwe cyangwa ikintu ugasanga wenda bizamuye na bya bindi bashaka ko barabakoreye bigatuma wenda wanagira n'umujinya cyangwa se warakara kubera ko hariya twembe ntago tukihatuye nkanjye ntago ari homba ntago rero dukunda guhura cyane kereke nagiye muri biriya bice nibwo mbabona nkawe ku giti cyawe mu myaka umaze kugira wumva ko umusanzu wawe kano kanya ari uwuhe umusanzu wanjye nyine ni ukwiteza imbere nka nkiyubaka erega iyo udafite umubyeyi ubu mba ndi gutekereza ukuntu nabuze ababyeyi banjye urumva ni agahinda na papa we ntabwo wigeze umubona ntago muzi nta n'agafoto we nta n'agafoto ke dufite ahubwo dufite ka mama ese ntabwo ubona kubwira ati papa wawe wenda bakubwira inkuru wenda runaka wenda ya papa wawe bambwira ko papa wanjye ari umuntu ukunda gusetsa cyane abandi bavandimwe yari afite bamukomokaho we abandi nabo barabishe ubivuga ngo mu muryango wa papa wawe nta n'umwe usigaye kereka kwa mama kwa mama hari umukecuru umwe usigaye ubakirehe bivuga ngo nta muntu n'umwe wo kwa papa wanyu mufitanye isano nawe nta n'umwe uhari nta n'umwe yababaje ariko no kwihangana uyu munsi nyeka ko watanyubwira ko ari ukukiye muri Kicukiro gito Kicukiro ndetse uyu munsi ni ahantu hafite amateka anakomeye cyane hanabaye icyo nakwita ngo ni ubwicanyi bw'indengakabiri mwarimu hamaze igihe kingana gute mu Kagarama mu mateka wabwiwe cyangwa se wahawe n'abakubanjirije ubwo twari tuhamaze igihe kinini cyane ko ariho twari dutuye se iwacu ko ariho bahingaga bari bafite n'imirima hari iwacu ubwo murahatuye ubwo ayo marerwa yose arabaye ko utapfa kuhamenya barahubatse abakire ntabwo wapfa kuhamenya wari wafata umwanya wo kujya gusura ahantu warokokeye ku giti cyawe njyanjyayo n'ejo bundi tuzibuka n'ejo bundi kuri 14 wumva ko hari abandi bantu bashobora kuba barakuze mu buryo nawe wakuzemo cyangwa se barokotse mu buryo nawe warokotsemo ntago njya nkunda kubabona ariko ubwo barahari ariko ibyo byose buriya barahari kera habagaho imihango y'abanyarwanda cyangwa se imihango ya kinyarwanda iyo kuba umuntu yarasabaga uwo baturanye bakagabirana bagahana inka we ibyo bintu wigeze wumva byerigeze bibaho iwanyu uko bajyaga bambwira ko iwacu bari abantu bakunda abantu hahoraga ibirori niko numva abakuru banjye bavuga hakaba no kugabirana nyine mu birori bagahana bakundaga gutanga inka kuko iwacu bari bafite inka bari bafite inka nyinshi cyane yego hari amateka nanjye nagiye numva njye nanjye ntabwo nagize amahirwe yo kuba kiragiye wenda nari ndiho ariko bakavuga ati abantu icyo gihe bashobora kuba baragiriwe neza nibo bagiye bitura abandi nabi ushobora gusanga namwe abantu babagiriye nabi bari bari zimwe mu nshuti zanyu z'akadasohoka abo bantu uko kubyumva bavuga bakuru banjye bavugaga yuko nk'abantu batwiciye ababyeyi ni abantu
duturanye twari duturanye urugo kurundi nkuko ahanga ha baturanye nanga nibo rero batwiciye ababyeyi kandi uwishe papa wanje niwe wishe na mama wanje giye kimwe ubwo bivuga ngo yari inshuti yanyu akadasohoka rimwe muturanye twari duturanye uko ngo ari ahantu dusaba namazi bakaza gusaba umunyi wacu natwe tukajya gusaba nkayuko wari nk'umwana gusa ikintu kimwe cyambabaje nuko umubiri wa papa wacu nago twawubonye nago twawubonye twarawubuze ahubwo twabonye umubyeyi umwe mama wacu niwe twabonye ashyinguye Nyanza ya Kicukiro papa ntago twamubonye byo byose buriya reka twizere neza ko wenda twitege ko wenda tuzawubona nawo nawe ugashyingurwa mu cyubahiro wenda ko bataherekana se cyaba abantu bose bakoze jenoside kugerageza bakerekana ahantu bagiye bashyira imibiri abantu babo bakabashyingura mu cyubahiro kuko uwacu twaramubuze pe nawe twabonye njye nyambibaza n'abakuru banjye nkababaze se kubera iki mutabaza bari abantu bishe ababyeyi banjye ngo berekane papa tumushyingure nawe mu cyubahiro nk'uko abandi bashyinguye bakanyihorana nibansubize ariko buriya sinzi impamvu batansubiza ese buriya ikibazo nese nibaza buriya nk'iyo ubonye nk'abana bakomotse kuri abo bantu babagiriye nabi niwumva nabi ugize nk'ipfunwe cyangwa se wumva ko ugize akantu ka reaction katari keza abo bana ndababona ariko uko ngenda nkura bigenda bishira mbere narababonaga nkumva nabatera n'amabuye ariko uko ngenda nkura ngenda bigenda bigabanyuka ku buryo niba kera habaga imihango yo gushyingira nawe umugabo umubyeyi umwe agahereza undi mwana wumva ko nawe wamushyingira namushyingira kuko ntabwo bikindimo cyane narabababariye ngo n'ubu mwakongera mugahura mugasangira twahura tugasangira pe mwashyingirana najya no kubasura n'ujya ubona hari nk'akantu wenda k'ubwoba bagira nk'iyo bakubonye bo turahura ahubwo bakambwira ngo narakuze ibintu nk'ibyo bakansuhuza bakagenda ubu hashize kingana gute muherukana nko mu minsi mikuru ya Noheri nari ndi mu bice byo mu Kagarama ndababona nkunda guca ahantu baba bari uwo mukecuru w'uwo musaza watwiciye bajya bafata umwanya wo kuba wenda mwajyana wenda nko kwibuka ntago njya mbabona iyo twagiye kwibuka Inyanza sinjya mbabona Nyanza kuko iyo twagiye kwibuka mba ndiyo ariko sinjya mbabona ntago ndababona uyu munsi rero reka twizere neza ko wenda niba bakurikiranye ikiganiro wenda cyacu nabo hari umusanzu wenda nabo wenda bazagirira cyangwa se hari igikorwa nakwita ngo cy'ubutwari bazakora kugira ngo bagaragaze ko bifatanyije nawe wumva ko nabyo nta kibazo byagutera bo baye mwifatanyije kuba namamagaye nanabita basi ariko ntibajya bampamagara anabitaba ariko kuba bakwifatanya n'umuryango wawe cyangwa se n'abanyarwanda muri rusange nta kibazo byagutera nta kibazo byantera hakubwiye ngo narababariye harya wagerageje kugera mu ishuri nageze mu wa gatanu birananira mu gatanu w'amashuri yisumbuye birananira kubera umutwe ndwara umutwe cyane kandi umutwe ndwara narawuvuje njya n'indera bancisha mu cyuma basanga nta kibazo ariko umutwe wanze gukira n'ubu ubu ushobora kuba byanagutera n'ikibazo kindi wenda nk'icyo kwibagirwa nk'ikindi kibazo icyo ari cyo cyose oya ahubwo ntago nk'igihe cyo kwibuka mba numva ntashaka kuvuga mba ndi mu nzu ntago njya nkunda kuvuga ibintu byinshi bishobora kuba byanazamura n'ubundi burwayi
anibereye mu nzu. Niki wabwira nk'abana bawe cyangwa se abavandimwe bawe? Abavandimwe banjye icyo nababwira ni ukujya bababarira, bakababarira kandi bakirinda ibintu by'ingengabitekerezo cyangwa by'amacakubiri. Twese turi abantu, bakirinda ibintu byo kuvangura ngo uriya ni umuhutu, ngo uriya ni umututsi. Ntabwo ari byiza. Uyu munsi turi mu gihugu gifite amahoro ndetse gifite n'umutekano usesuye. Kwishyawe ubitewe n'igihe tumaze cyangwa se igihe imyaka 30 tugeze mu uyu munsi, ubona u Rwanda rumaze gutera imbere nk'uko wabikekaga? U Rwanda rumaze gutera imbere cyane. Se kuba ndi hose ukubera iki gihugu cyacu cyiza? FPR yahagaritse jenoside. Ugereranyije noneho na mbere ya za 94, ubona bimeze iterambere ryawo cyangwa se ubukungu bwari buhari n'ubwo uyu munsi? Kubera ko nari umwana rero ibyo ntago nabyibuka. Nyine uko ubitekereza cyangwa se uko wabibwiwe? Uko nabibwiwe. Nkakubwire mba mbona iki gihugu cyacu gifite amahoro, gifite amahoro. Ntago ego akomeza gifite amahoro, gifite umutekano. Nabantu bagipfa kwica abandi. Mbese iki gihugu cyacu gifite umutekano uhagije. Reka ngushimire kuguha ubuhamya bwawe. Nizere neza ko abadukuriye cyangwa se abumvisha ubuhamya bwawe bamaze kumva byinshi ku byakubayeho, bamaze kumva ku rugendo rwawe cyangwa se uburyo warokotse cyangwa se uburyo wabashije kwitabwaho n'abandi bantu. Nize neza ko inkuru yawe bazayikuramo byinshi. Turagushimiye cyane. Murakoze cyane.